Polisi y'u Rwanda yungutse abapolisi bashya 501 bahawe ipeti rya Assistant Inspector of Police nyuma yo gusoza amahugurwa y'abofisiye bato mu ishuri rya polisi igishari mu karere ka Rwamagana. Ni umuhango witabiriwe n'abayobozi batandukanye barimo Minisitiri w'Umutekano Alfred Gasana, umuyobozi mukuru wa Polisi y'u Rwanda IGP Felix Namuhoranye, ndetse n'abayobozi bo mu nzego zitandukanye z'umutekano n'iz'igihugu, ndetse n'ababyeyi bari baje gushyigikira abana babo. Aba bapolisi bagize icyiciro cya 12 nyuma y'imyaka 23 u Rwanda rwungutse polisi nka rumwe mu nzego z'umutekano rushinzwe kurinda umutekano w'abaturarwanda n'ibyabo. Aba ofisiye bato 501 basoje amasomo yo gucunga umutekano barimo abakobwa 96, ndetse kandi ubwo basoje aya masomo abazakomereza muri polisi y'u Rwanda ni 378, abandi 41 nabo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha bizwi nka RIB, ndetse kandi 43 bo nabo mu rwego rw'igihugu rushinzwe iperereza, ndetse na 39 bo urwego rw'igihugu rushinzwe igorora. Abapolisi 169 bari basanzwe mu kazi, mu gihe abagera kuri 82 bafite impamyabushobozi y'icyiciro cya 2 cya kaminuza bakuye mu ishuri rikuru rya polisi NPC riherereye mu karere ka Musanze. Ba ofisiye bato 450 bari abasivile, ariko bose bafite impamyabushobozi y'icyiciro cya 2 cya kaminuza mu mashami atandukanye. Minisitiri Gasana yashimiye buri wese wagize uruhare kugira ngo aba ba ofisiye bambikwe amapeti, bahabwa inyigisho n'ubumenyi, ndetse kandi byari bikenewe, ndetse kandi bikaba bibinjiza muri polisi y'u Rwanda. Yashimiye ababyeyi batahwemye gushishikariza abana babo kwinjira muri uyu mwuga. Yagaragaje ko isi yugarijwe n'ibibazo bitandukanye birimo intambara, ibiza, ihungabana ry'ubukungu, imihindagurikire y'ikirere, indwara z'ibyorezo, iterabwoba, ibyaha byambukiranya imipaka n'ibindi bibuza abatuye isi umudendezo, ndetse asaba abofisiye basoje amasomo kuzafasha u Rwanda n'isi guhangana nabyo. Ati bapolisi murangije amahugurwa muhereye ku nyigisho mwahawe, mufite ibyangombwa byose kugira ngo murangize neza inshingano igihugu kibaha. Iterambere ry'isi riragendana n'ibyaha bikoranye ubuhanga, mukwiriye gukoresha ubuhanga burushijeho kugira ngo mubashe guhangana n'ibyo byaha byugarije isi n'igihugu cyacu. Minisitiri Gasana kandi yijeje ko leta izakomeza kububakira ubushobozi bukenewe, ndetse kandi binyuze mu nyigisho zitandukanye no kubaha ibikoresho bihagije kandi bigezweho byo kubafasha guhangana n'ibyo byaha. Ati nubwo ibyo byose byugarije isi, abayituye twese dukeneye kubaho mu bwisanzure buzira umutekano muke n'ingaruka ziwushamikiyeho. Ibyo byose ntibishobora kugerwaho hatabayeho ubufatanye bwa buri wese mu kumva ko bimureba, ngo twese hamwe dufatanyije duharanire kubaho neza. Yavuze ko kandi ayo mahoro agerwaho ari uko abanyarwanda bibungabungiye umutekano ubwabo bidasabye ko hitabazwa amahanga. Ati umutekano n'amahoro birambye kugira ngo bigerweho hakenewe abapolisi bakumira ibyaha, bubahiriza amategeko, banatanga ibisubizo by'ibibazo abaturarwanda bafite. Abapolisi rero bagomba kugira ubumenyi, imyumvire n'imikorere inoze. Ibi byose kandi bigatuma polisi y'u Rwanda ikomeza kuba intangarugero mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Muri iki gihe cy'amahugurwa kandi bamaze ibyumweru 12 bari mwimenyereza mwuga, ndetse ngo hatanzwe inka enye, hatangwa mituweli ku baturage 1000. Hubatswe kandi amashuri y'abofisiye bato yakira abagera kuri 500, amacumbi y'abarimu 400, ay'abandi bapolisi 500, ndetse n'inzu yo gufatiramo amafunguro yakira abantu 2000. Hahembwe kandi abanyeshuri bahize abandi mu gihe bamaze bahugurwa, aho Mukubirwa Julien yabaye wa 3, Ntare Fisto akaba wa 2, naho Kagaba David akaba uwa 1. Murakoze cyane, reka nshimire mwe mudahwema kudukurikirana. Mwibutse gukora subscribe ku Mucyo News TV kugira ngo dukomeze tugendane 5 kuri 5.